iyo musanzwe mumenyeranye biragwe ko yakobwa cyane niyo mwa mutamenyeranye ari ubwambe ahita gukubita makuru yo muri karitsi atuye mutanayize ibintu bikagenda uko goko ngaye nguko baheza batwereze kubyacurira ubundi twereke gutuma no gukora makuru kwitwikirira rwose kiko kitambura moze kiko kitambwe kiko kitamboye ndamuzi cyane bamuhamagaje gitaraga ejeje yo baburije indege Je suis un homme. Zirimo kuntu zikozanya aho gutya kubera kutumvikana kutuntu cyane cyane kubera abapfi bityo urumva sometimes bafana mu buyaga cyane nyine erega yavuze amabuye ni ibiryo muri rusange erega amafaranga ni ibiryo bihiye wabyumvise nuko kwa kuntu gukozanyaho bakozanyaho ejo ikinja sa perezida arabimenya bata umuntu yabuye ingabo aho ngaho bita kitambwe ndamushaka kandi ndamushaka nta handi hari ndagikatiye bya bindi yabita private gate yego yamujyanye amaguru adakora hasi kibuno mpamaguru no byita arimo arahatwa ikintu bita ibibazo mu bibazo arimo guhatwa arimo guhatwa ibibazo by'ukuntu bisubiranyemo kandi bose bafitanye urwego rwo gusenyera umugozi umwe urimo urumva n'ukuntu ngo byagize gutya uribuka cyagihe tuvuga ngo ngo federere ngo bayirasheho cyage bya bintu rero ngo ndabigomo birabakoraho ngo niba batumye kandi twarabavuze ngo ngo niba batumye ibyo bintu mwabikuye ayo makuru mwayakuye none se Tshisekedi we yagiye mu nama i New York ntiyagiye ashaka kugaragaza burerwa impamvu banabikoze ivuga ko harimo bahiga General Pacifique na Ngu Karius Omega ngo igihanga cye bagice Tshisekedi yashakaga kugitwara ku isahani akakijyana New York akavuga ati dore ngiki gihanga cya ntahunguka ndakizanye hanyuma urwitwazo rw'u Rwanda rw'uko nkorana na FDLR barukuraho ngaho ruveho ariko birangira bitamukundiye akawa mugore w'umwami wasabye igihanga cya Paul ku isahani bakakimuzanira bira nabyo byarwiye rero kuko yari amubwiye ati wowe Omega vuduka ni ukuvuga shaho erega reka nkwereke urimo urumva tewo nta muntu wangwa na bose wibuke ko iyi FDLR kubikorana na leta ya Congo byo ni ibintu bizwi amahanga nayo ubwayo azi na leta ya Congo nayo ubwayo ibizi ko bakorana none se urambwira ngo urashaka Omega kandi n'ubundi musanzwe mukorana none se Omega makuru yayahawe nande kugira ngo bamuhungishe none si bamwe mu hejuru ba Congo ushobora no gusanga bari mu bari bahawe mission yo kugira ngo igihanga cya Omega bagishyire ku iparatoriya ariko bati rero Omega cika dore bimeze gutya Omega ubu ntiyacitse ntiyacitse rero gucika rero ibintu byose bya Congo ni cyangwa kimwe nuko ushobora gusanga ahubwo ari igihuha kiri aho ari ukugira ngo bazibye amahanga nubwo bamushatse ntabwo bamubuze ko arimo hariya muri Congo mu hariya n'ubundi byari ibihuha n'urwiyererutso ariko ibyo twarabivuze hano mu rwiyererutso twabonye gukoranamo kwa FDLR na FARDC cyo kora nabonye noneho araho bavuze ngo FDLR yavuze ngo ngo RDF ngo nibiri inyuma ibiri inyuma se doyibonye se nyuma gukoranaho na FARDC FARDC na FDLR bahita bavuga bati RDF nibiri ngo FARDC ntabwo yakora bino bintu reka ko FARDC ntabwo yabikora ngo nabwo yabarasa ega rwose ngaye gukorera uyu mugabo rero aje bamuhamagaza igitaraganye cyinshi asa amaguru adakora hasi indege nta handi ihagaze uri murumva nkaburangaje nka general nkuyo yagiye gufatwa fatwa nande kabangari se hoya general nubwo yabakaza ariko ntabwo ari hejuru y'amategeko nyine nibwira hari abahoza baba ari hejuru hose sibyo hari abose bahara babara hari inzego zibishinzwe iziyeze hari inzego zibishinzwe zishinzwe gukurikirana generali ubundi si itegeko ryatanzwe n'umukuru ni gute generali atafatwa
umukuru wa general ninde se ni president president yategetse ko umuntu ni mumufa gatuma nde egacako batuma agatuma nde arabana anga bafite imyitozo kaje nafite imyitozo nawe wenda yabanga wenda ntagari myinshi cyane ciwewe ari he songwe ariyo ngiyo iryo ngiye baramujyanye na ko afite imyitozo nabwo urugamba rwanze rikarangira bamuhindi gego njike kayiko ari he aho hose nabwo bahindu bakagenda ubarimo rahatwe ibaza ibaza hatwa nta bindi nuko zira iramitwe yose yisubiranye mukanda hari kandi ngo bagomba gusenyera umugozi umwe nuko byaje kugenda ikinshasa danze ko zagezeyo agenda hatwe ibibazo agenda hatwe ibibazo abazwe uko gusubiranamo kwabaye ariko mbona ko jyewe banamuziza n'ubusa ntago bamuziza ubusa baramuziza ubusa none se ugira ngo ibi bintu nk'ibi ngiyo ingabo zarwanye yarabizi nazira wazarenda kandi erega n'abakuru bari babizi abakuru kuri we bari babizi barimo na president babizi yubuko hariho kurasana none se nubwa mbere twumvise ubundi kurasana kwa babambari bafatanya na FARDC mwe byose ntabwo wumvise wazarendo byagenze gute se ubusa hari gitunguranye kumva ngo FARDC ngo yarasanye na FDLR bashobora kugira ibyo bapfubirana kuko uyu munsi FDLR yahawe ibyanya by'ubutunzi kurusha FARDC ishyamba rya Virunga parike y'igihugu ya Virunga ni bande barigenzura FDLR ibirombe by'amabuye y'agaciro uzi kugira ngo imodoka iparika aho ngaho ihaguruke yishyura amadolari hafi 500 yose kugira ngo yemererwe guparika aho ngaho ije gutwara amakara ibirombe by'amabuye y'agaciro byahawe bande FDLR uyu munsi bifite ibiyoborana cyangwa se bicukurana n'ingabo z'u Burundi cyane none se FARDC urayibarira he uyu munsi tuyishyira mu kaya gatera mbwira uko gukozanyaho akutaturuka impamvu ishobora gutuma badakozanyaho amashyari byose birimo uzi umuntu kuba aje ari impunzi mu gihugu cyanyu ukabona afashwe neza kukurusha wowe umwenegihugu ni nko kubona umubyeyi yitaye ku mushyitsi cyane umunsi umwe ibiri itatu n'itanu we none atake kwikoza hari impamvu agomba kumwitaho uwo mushyitsi ashobora kwamukora uturimo two mu rugo umwana ntadukore nawe niko bimeze ariko niki cy'umushyitsi cyumavu nyine niyo abazatinda ariko barano nabo bararanze impamvu babashyize ku ibere nta yindi urumva akazi bagakora neza abatumwa kurusha iki abanyekuru ingabo za leta nta kahe kazi FDLR ikora FDLR ikora kahe kazi ntibiteme ibyo biti sigacukura amabuye y'agaciro ikayacunga neza igashyikiriza abo kuri bosi gahunda zose uko zimeze abandi babibaha bakagira gutya bakirira ibyo gusa murumva ubwo mvuze duke none se niba ari no mu bashinzwe niba babatuma ku rugamba nibura bakagira akantu ikintu bakora niba bari ese baba bari bonye ko baba bavanze niba barinda umukuru w'igihugu akazi bagakora neza abandi byarabacangaga bakajya kwinywera byeri aho tashyirwa kwibera ni ikintu cyo kwaje gushyirwa kwibera kera na kare kose ntabwo ari ibintu bije none ahagataho ntago ari ibintu bya nonaha nuko bimeze kabisa General Mbaraka Muganga yaciriye umugani Paul Rusesabagina wa musaza ushaka gutera igihugu cy'u Rwanda saza koko agahiri ku butegetsi uriho mu Rwanda akabuyobora ari ubutegetsi n'ubuyobozi hakaba wenda ababishinzwe bajye batwihanganira ubutegetsi ubuyobozi reka tujye dukoresha izo rangaje kuko bariya nizo bavuga urumva kuko tuvuga ibyo tuvuga nibyo baba baravuze nibyo bavuga bariya uriye uriya mugabo wambaye agapfukamunwa ku ruhande wambaye ni roza ahangaha ni cya gihe yaraje kubazwa ibyo yakoze i Kigali urumva afunze ni Paul Rusesabagina ubwo rero yapfuye ahabwa imbabazi n'umukuru w'igihugu agasubiye ngiye muri Amerika yageze yakomeza ya gahunda yo gushaka gukomeza guhirika ubuyobozi Rusesabagina ngo arashaka kuza agakuraho ingoma mpotozi iyoboye abanyarwanda
wira kariye muse impamvu nda impamvu nsa nkurakaye niyo nyito yakoresheje nzi niba ruwa ipyema paja ngana kuri yandi asaba imbabazi yanditse asaba imbabazi bakazimuha reka yaragiye ageze hari ravuga ngo nabwo yigeze asaba imbabazi kandi ngo yarari mu kuzimu ayewe yahuriye na shitani uzamure switch ya ikuzimu haba yiki uyumva kutuzi ngikuzimu gutyo video ne mukwemera ikuzimu yahuriye nani ngo arashaka kuzaga kuraho ingoma mpotozi iyoboye urwanda n'abanyarwanda ingoma yica ngo ni gute mu Rwanda umuntu umwe afungirwa ikiro kisombe mu gihe yakibye se mu gihe kirata kigenewe ahubwo ni gute urya ibintu utatara ubunezo wambwiye ngo ahubwo aravuga ngo mu Rwanda ni mukuzimu ngo ahari niho mukuzimu saga nabi we murasaga nabi rusesa bagina ati muzi ko bamfunze babanje kunshimuta umva gusaza urota nguzakuraho ubuyobozi bw'u Rwanda gusaza urota ibyo bintu ngo bakankorera ica rubozo baranyisha imana ikinga ukuboko ubu rero niyo banca umutwe sinarota ndeka politiki kandi icyo gituma ubushobozi bwose icyo nicyo gituma ubushobozi bwose buzakoreshwa inzira y'ibiganiro iy'amatora n'umuheto n'ibiba ngombwa tuzabikoresha mu minsi iri imbere turatangira platform cyangwa se ihuriro ryacu kandi muzabona yuko dufite ingufu ziruta iz'abandi bose are rusasa bagena ave mu Rwanda yemerera Perezida Kagame ko atazasubira mu bintu bya politiki tongera pe ageze mu bibiri gihariya atari kuraho ariko oya ndavuga yabaro wabo ndayo yanditse avuga ko atanditse ibaru ah ndamubeshye Paul Rusesa bagena bakurikira amakuru ya Rusesa bagena avuga ko atigeze yandika ibaru isaba imbabazi reka twigire ku muganga uri kumva reka twigire mu kumuganga afande ya mucire General Mubaraka muganga mutumwanyije ku rubuga rwa X asubiza ku byatangajwe na Paul Rusesa bagena yamubwiye ko umugambi wo gutera u Rwanda utazagerwaho ati umugani namugenera umukecuru Rusesa ntugire ngo nibeshye arawuzi niba amatwi ye acyumva n'u Rwanda ruratera ntiruterwa ingabo z'u Rwanda zirakomeye zizarurwanirira haba mu gitondo cyangwa se ijoro ryose u Rwanda ni urwacu zizarurwanirira nyamara Rusesa bagenda nawe atabizi uyu mugani wawuzi Rusesa ntugire ngo nibeshye ntawe nsigiye ongera usubiremo Rusesa ntugire ngo nibeshye ubwo se ni Rusesa bagenda ashatse kuvuga oya ni umugani komeza ongera Rusesa ntungonye ntugire ngo nibeshye oya rero umukuru abantu bakuru arawuzi niba amatwi ye acyumva u Rwanda rurateranira rutegwa bivuga icyo bwuze kumbariza rewonse nyirimana ntabyo nabo basasarabuze ntawe nda umuntu mukuru rega bazini azi ibindi abazi ubuvangazo subwo byo wogera bye rega ariko umuntu ureba ikintu nk'abantu bakuru yabura te kubyigaza cyangwa baze shagashyiramo ni waze umuhanzi nabyo abahanzi amara the pen king keretse umbwiye nibura wagize gutya ntawe nzi yewe naba mbeshya abanyarwanda nabagiye gusobanura ibyo ntazi ndidekaraye generale Mbaraka muganga aciye umugane nta kintu ugomba kurenzaho ubwo kandi urasobanuye nyiramatwi arumva kuna yavuze ngo nawe arawuzi niba amatwi ye acyumva arawuzi nyine urumva ati yageze mu biri ibintu byose aravuga ati kare kabarambeshyera sinigeze nsaba imbabazi ngo ntabwo yigeze asaba imbabazi rwose arabivuga ashaka rero n'uvuga ngo agiye gushinga n'ihuriro iryo huriro ntabwo yigeze arivuga amazina ariko turakibuka yuko hari FRN FRN irahari uribuka yigamba ibitero byara n'umukuru w'igihugu yigeze kubigaruka ati umuntu akigamba ibitero kiyemera ko yabikoze kiyemera ko yabikoze yarangiza akavuga ngo nta ngo ibyo bintu ntibyabaye ngo yarafungiwe mu kuzimu imbabazi Perezida wa Repubulika yamuhaye nizo yita ingoma mpotozi kandi arahawe kumubabarira ngaye ngo dukomeze i Burundi amasati ako ntabwo twari tutavuze i Burundi i Burundi Perezida ndayishimiye
agira atya urumuntu na General Prime Niyongabo yarari kumwe n'abasirikare bose bakomeye dure Prime Niyongabo ngo ari kumwe na General Vendira ko buca ndakugarika bose bari ko buca wo mu gashati rwose ka kubururu uramubona president ashimbe n'umukandara yakenyeye bugita gukenyera no guzirika yafunze ni kuri abantu zo bafunga abasoda aba general bo Burundi ariko eh munda munda uvuga ngo yesuye ingabo ze gukora imyitozo noneho amarateo aka karere abantu nabo kuza kwitonda nibyo kuza kwitondera presida Ndayishimiye wo Burundi yasuye ku ikosi bamwe mu basirikare bakomeje guhabya imyitozo ibategura kwinjira mu gisirikare cy'u Burundi ariko kandi na wa mugambi none ngo wo kwitegura intambara na urakomeje wa wundi ese bacyari muri cyashyamba gikibira bajya he baracyahari gusa ntabwo bafite bwiki ni bari mu gihugu cyabo kuba abasirikare 80 barapfuye nibyo bibatera ko bagira bakeye nibo bapfuye kwiyongera ntabyo nsi byindi mibare kereka nibo barafashwe n'abakubiswe n'inkuba muri Kongo nabo bakabakiraho kandi aravuze ngo abasirikare b'Urundi umwe mu basirikare b'Urundi yavuze ko inkuba yakubita atari inkuba y'imvura rekareka inkuba y'amasasa gushobora gusanga ari inkuba y'abakongomani babaterereza oya kukizira banura abarundi gusa none ari inkuba koko ni inkuba nyankuba ni inkuba oya inkuba ariko itari y'imvura oya imwe ngo yintererano si bo babyivugira se ariko iza mu masasu se iza mu bifada inkubira kubita nkuko inkubi kubita gupapa igakubita ukabona nk'urwabya ruvuye hariya mu ngo n'urugi hariya aravuga bati inkuba twebwe idukubita si y'imvura batushaka gusanga ari inkuba bakongomana utereze kandi kuko kukizira banura barundi ndabizi nzange kurimo kubimbaza n'azi ndageje n'ubundi twumvisha nizo enye hano mu ishyamba ryo mu kibijya kibirare ekebera nta nkuba yigeze kubita barundi abarundi babakoze wa mutwe ba mumbaze ngo nababakozemo nabaye oya barabavuze ariko eh aramutwe yigambye kera gitera reka ta eh redi tabara kare numvise bamaze kwigamba njewe uziko ni umunzi leta y'ubundi taragira ikivuga kuri bari abasirikare bapfu nta kiravu kuri bari abasirikare bapfu president we yavuga iki uba yiri president bayi president we wavuga iki mujya abantu bagusanze wawe bakakukorera ibintu nka biriya ntugire n'umwe ufata niburangara guha makuru n'ukuruca nka romero n'ukuruca nka romero fadari wabeshyera inkuba inkuba kandi ukakubisa n'ezi ni gute wasobanurira abanyagihugu sibyo ukuntu abantu baje inkuba igakubita abantu bakava mu amaso abandi ugasanga baratobaguye ubwo siyo nkuba ibimeze ni mishashi nyine nkuba nyine nkubereke fati kutwika uko ibona ubu rero umugambi uracyari wa wundi uko gukora na FDR ndetse na FRN umugambi wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda uko kongera umubare w'abasirikare kugira ngo boherezwe muri Congo amafaranga Ndayishimiye ngo ahabwa na Repubulika ya Demokarasi ya Congo ngo akomeze yiyongere akomeze yikupe ahabwa 5,000 by'idolari kuri buri musirikare akayashyira he akayaha abanyagihugu bakajya kwikura mu bukene ibyo ayashyira ntabwo mbizi ntabwo namenya ngo yashyira umusirikare wese arakana sigarana umusirikare yagombaga kujya ahabwa 5,000 by'idolari uba ahabwa 200 niba nibuka neza 200 y'idolari buri kwezi ugize amahirwe Imana imurinze akabaho urumva bakamaze y'amezi arenga 10 ni 200 by'idolari uyu munsi ukize mu manyarwanda hafi miliyoni zijya gukaba 2,000,000 ubwo mu Burundi ni muri 5 cyangwa 6 hafi akiteza imbere abazataha ryari ngo ajye kujya misirangiye ryari se ari misitagira igihe se cyari koko niba nasimbura na se twabonye abandi bajyayo niba bagenda bakongera umubare kuri ba bandi n'abasimburana abandi bakajya kuruhuka nge ndabizi kandi koko 6 zamaze kuhavana ehe zamaze kuhavanwa abandi barapfuye ngo sha nyeshyamba zarabarashe abandi barapfuye ngayo ngubwo ibyo ni Burundi amakuru yacu reka tuyashyira akadomo hano
rero tuzaza tubabwira n'ababwiye uburyo Iran yishe umuyobozi w'ikirenga wa Hezbollah umuyobozi wa Hezbollah eh ejo bonagiye kumva numva inkuru iturutse mu njye muri za Iran ngo bamugize Iran yo yamaze no guhisha umuyobozi wayo w'ikirenga nyuma y'urupfu rwa Nasla bivuganwa na Israel Israel nta kintu bafite Israel nta kintu bafite Hezbollah gahe ubu rero si ikintu gisigaye dushobora kuza kumva intambara itunguranye ya Israel na Misiri ya Israel na Misiri kuko abayobozi ba Hezbollah nibishobora kongera kugaruka ari intambara y'iminsi itandatu simbizi barabamaze rwose kandi nkubwira ni hari abantu bafite ikintu bita ubutatu kampakanya ibaze kugira ugire kuri uyu mugabo aha ntaba yihisha ntabwo nabihaga aha ntaba ariko ntabarenzwe bahere ku bya Hamas baracucuma bahera ku bayobozi bakuru ba Iran barahonda bageze none no mu ba Hamas no mu ba Hezbollah Iran yabwigitirika duhisha abayobozi bacu baragenda bafata Ewan Lebanon yabaye ibindi bindi none baranayifatana ko yakwidafite perezida agifite vice perezida ifite ministre w'intebe na vice perezida bagira bura perezida wa Liban cyangwa Lebanon kandakora akazi Perezida Liban cyangwa Lebanon yashyirwa n'inteko ishinga amategeko iyo nteko ishinga amategeko kandi imyaka itandatu itongerwa irangiye abo umuturage nk'abandi ikibazo kiriheza nakora akazi rero nari cyari mu nshingano gaya guko nta makuru tubagezaho ega dusoze